mabwe aramfata ajye kunanyura umunwa umugabo ntiyavuga kuko natinyaga kuba nagira ikintu na kimwe nkora ngo ntarwana na mabwe ahita asohoka ajyanze atakuramo igitenge asigara yambaye umwenda w'imbere ahita amfata mu izosi arankubita icyo gihe nabwo anciraho imyenda biba ibintu bikomeye narisengeyemo Imana izuru uwo mwana w'umuhungu nsanga yagagaye yazanye urufuzi ndisengeramo ndangije ndabatuza maze kubatuza ndaje ndasenga uwo muhungu agira gute arakira bamuzima mama rero yaratubyaye turi abana 14 barapfa bose hasigara abana batatu nyuma rero umwana wa gatatu mu rugo aza gutwita inda atwisa inda ngombwa yuko banangaho ubuhamya mama ahita twirukana amaze kutwirukana mukuru wanjye acukwe nanjye ncukwanjye birangira rero ngiye kurererwaho ngaho kuri abo banyakiriye wowe wabanaga na nyoko bukwe akagukubita akankubita akanyirukana akazana n'abandi bakecuru bakansohora mu nzu bakanyirukana warabyaye nari ntwite icyo ginda ya mbere yajyaga ashaka abantu baba mama cyangwa se bo muri katsiye banywa inzoga bakaza bakankubita bakambwira ngo kuburana nawe tuzaburana n'intumbi yawe nareba nkasaba mabuko ari aho nkasaba umugabo arahari nkasanga data bukwe n'abagabo bacu barahari nkabona nta n'umucira akarurutega ndavuga ko kujya aba bantu bazanyice reka nsubire mu rugo mama zanyice n'ubundi yarambyaye bambonye ndi kumwe n'umugabo mbaciye inshuro ya gatatu nyine aribwo mbaciyeho bwa gatatu ndi kumwe n'umugabo umwe abankubise urushyi rwo mu maso aribwo papa yari yarayapfuye undi ankubita inkoni nikubita hasi banjya mu nari narabyaye mfite umwana banjya mu maso banjya inzara witegereje wabonamo inkovu nyinshi z'inzara icyo gihe umugabo wanjye harareba abona bagiye kunyica afata umwe ari kuncaturura inzara aramukubita amukubita inkoni yara undi yari ari kunkubita arayimwambura arayimukubita abyukaho ajya kuri polisi nanjye mbyuka njya kureba umukozi w'Imana aransengera arambwira ati humura ibyo bikuweho cyakora muramuvuza ukubitaga umugabo wawe araho bankubitaga umugabo araho na data wuka hari na mabuko ahari no kunuka abantukaga bahari kuko twari dufite resitora mu rugo babaga bicaye baje kurya bakaza nyine ngo baje kurya babona rero mpingutse cyangwa n'abamari bagaterura ikiganiro bagatangira bakanuka ngo umukobwa wifunze umuhungu wacu ngo umukobwa utarize umukobwa utagira amafaranga nyine bakambwira ibintu byinshi by'ibikomere bibabaza umutima wanjye ariko nkagumiza gusenga Imana Imana ibana nanjye ndabyuka ku munsi wa mbere mubyara nabuze ikintu cyo kunywa nkaranga isukari ndayinywa nyinyweye nonyeje umwana ahita arwara ubwangati haze cyane igisuzuriro no kumukobwa nabarukira mu mahoro tuhaze cyane igisuzuriro Reka tubasuze cyane inshuti bavandimwe tubifurize amahoro y'Imana tubifurize kugubwa neza cyane urukundo rw'Imana no gufashwa n'umwuka wera bibane namwe iminsi yose ndi Jean Paul Kimanuka hanyuma nkuko twabizeje cyane ko tuzajya tubagerera ku bantu bagiye batandukanye bafite ubuhamya bafite ijambo bafite n'izindi nkuru bashobora kudusangiza uyu mwanya tuvugana murimo murabona kuri kamera mvuze nihuta cyane murimo murabona kuri kamera umudamu ni umudamu kuko twaganiriye nsanga ni umudamu niyo mpamvu nkoresheje iryo jambo ngo ni umudamu hanyuma rero
namutemberereye namugendeye namubagereyeho kugira ngo mu byukuri tumuganirize kandi adufite byinshi yifuza kubagezaho. Rero ngende Jean Paul Kimanuka shimira cyane abantu mwese mukurikirana Kimanuka official ndetse na Mwemaji official mwese bakanze subscribe n'abandi badushyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi badusengera no kuri mbasabiye umugisha mwinshi cyane. Imana ibahe umugisha. Hanyuma reka nemerere mushiki wacu atangira dusoza. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe Yesu. Uragerageza wongera hakajweho gatoya nta kibazo. Ngende Jean Paul Kimanuka, wowe amazina ninde? Amazina nitwa Mukanyandwi Adeline, ndi umubyeyi ufite abana batanu n'umugabo. Mukanyandwi Adeline, utinda umubyeyi w'abana batanu. Umuntu abirebye ko atabona ko mu by'ukuri abo bana ubafite ko umuntu abona ukiri mutoya. Ya nabyaye ndi mutoya narererwaga mu rugo nyine bandera umuhungu amfata ku ngufu antera inda y'umwana wa mbere biba ngombwa yuko maguma nyine murambyara buri mwaka niko kubyara abo bana bose batanu. Aho hantu hari ikibazo mpungukiye ariko reka tubanze dusenge. Data wa twese mwiza ahabwa icyubahiro, tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Turakwiragije muri iki kiganiro ngo ubane natwe. Dusabye imbabazi kubw'amafuti yacu yose, ibyaha byacu n'ibicumuro byose tubisabiye imbabazi. Turasenze ngo amaraso ya Yesu Kristo atubonekeho rwose. Icyubahiro n'ubutware bwawe n'ubushobozi bwawe bibi byawe none n'iteka ryose. Shyigikira mushiki wacu kugira ngo ntavuge ibye ahubwo avuge ibyawe. Ni mu izina rya Kristo Yesu wambwe ku musaraba. Amen. Mukanyandwi Adeline, narimvuze ngo reka tubanze dusenge, ariko mbere yuko dusenga wari umaze kuvuga uti nagiye kurererwa ahantu mu rugo, hanyuma umuhungu waho aza kumfata ku ngufu ati ngumayo nguma mbyara kugeza ku bana batanu. Ahantu ntabwo hasobanutse neza, gerageza uhadusobanurire. Ahantu wahageze gute, wagiye kurererwayo gute, mbese umuryango wawe byari bigenze bite kugira ngo mu by'ukuri ujye kurererwa hariya hantu? Mbwira abantu badukurikirana ko hari ibibazo byinshi tugerageza kugenda tubaza abatumirwa, ariko ntabwo tuba tugambiriye kubahata ibibazo, ahubwo tuba tugambiriye kugira ngo tubabarize ibyo ari byo byose bishobora kubatera amatsiko mu rwego rwo kugira ngo murusheho gusobanukirwa. Kuko iyo tubabarije tuba tuhababereye, twebwe tuba turi intumwa zanyu, ni nk'uko namwe mwakahibereye mukabyibariza. Hari igihe rero tubaza abantu ibibazo ugasanga abantu muri komanteri n'abandi bantu baradutuka ngo tubaza abatumirwa ibintu byinshi, kandi nanone tutabibabajije mwazasubira inyuma nanone mukadutuka ngo hari ibyo tutababajije, ndetse ubuhamya cyangwa n'ibiganiro mukabyita ubutobozi. Rero niyo mpamvu tubaza buri kimwe cyose kidasobanutse kugira ngo umutumirwa kidusobanurire, hanyuma buri wese ave muri konfiziyo, ave mu rujijo. Karibu cyane, ndakwakiriye Adeline, utuganirize kuri icyo kintu, hanyuma uze no gukomerezaho utuganirira n'ibindi byiciro by'ubuhamya bwawe. Urakoze. Amen. Nitwa icyatumye ubwo buhamya bumbaho cyangwa ibyo bintu bimbaho, nabaga mu rugo, mama yari yaratubyaye turi abana 14, barapfa bose, hasigara abana batatu. Nyuma rero umwana wa gatatu mu rugo aza gutwita inda, atwise inda, ngombwa yuko banangaho ubuhamya, barambaza ngo umugabo aza mu rugo, wenda bakagira ibyo bakora babimbajije. Ndavuga nti ntago mbizi, maze kuvuga ngo ntago mbizi, mama ahita twirukana. Amaze kutwirukana, mukuru wanjye acukwe nanjye ncukwanjye, birangira rero ngiye kurererwaho ngaho kuri abo banyakiriye. Ndaharererwa, maze kuharererwa rero nyuma yaho nibwo nahageze mfite imyaka 12, barandera ndakura, maze gukura biba ngombwa ko umuhungu waho
amfata ku ngufu nterinda y'umwana wa mbere babijyamo nyine baravuga ngo ni ngombwa ko mpaguma biba ngombwa ko mpagumye ariko mpaguma batabishaka mpabyarira abo bana bose batanu kuko naho nari mfiteho kujya ariko nahahuriye na byinshi bikomeye muri urwo rugendo ariko Imana igomeza kubana nanjye irandinda. Wabyariye abana batanu bose mu rugo ko aho twakita mwasobukwe no mwanya ko bukwe. Eh twaje kuva muri urwo rugo tujya kwikodeshereza ariko nyuma yabo barongera batugarura mu rugo rwabo duhura n'ubuzima bukomeye nyine ariko Imana igomeza kubana natwe n'urwo rugendo twaciyemo tubyara abo bana bose. Bisobanuye ko uyu muhungu akimara kugutera inda imiryango yaba yaramwemeje ko agomba kugutunga nicyo washatse kuvuga. Imiryango yindi yarabyemeye ariko mama wiwe ntiyabyemeraga namba famiye y'iwabo mu rugo bahise babihakana ariko mukuru wa mabu kwa bijyamo aravuga ati babane n'abandi bo ku ruhande bose bakajya bavuga bati babane hanyuma rero mabu akajya ambwira ati wifunze umuhungu wanjye waramushutse ibintu byinshi akanuka akankubita mpura n'inzira y'umusaraba ariko ngomeza gusenga Imana Imana ikajya imbwira ngo nzakurwanira nzakuneshereza. Rero mba maze kubyara umwana wa mbere ndavuga ni Imana inshyigikiye sinakongera kubyara mu muryango nkubita untuka unyanga ndangije ndakata ndongera nsubira iwacu ngeze iwacu mu rugo mvuga nti mama yaranyibyara azankoresha icyo ashaka cyose ngezeyo papa ahita apfa apfuye rero baravana mu nugumi wabo ngo se yapfuye ndongera nsubirayo mu gusubirayo ngezeyo mama mabukwe mpunga nawukana niwe wamerekeje kuko twabanaga inzu mu yindi hanyuma amerekeje angejeje ku muhanda ntegera imodoka ngeze iwacu baravuga ngo papa yapfuye bavuze ngo papa yapfuye bahamagara mama aramubwira ngo afite ngo papa ararembye agenda agiye mu Mutara kumureba kuko niho yabaga amaze kujya kumureba ageze mu nzira bamubwira ko yapfuye natwe tugiye gusenga Imana mukuru wanjye baratubwira ngo hari ikintu cyabakuwe mukunda ariko icyo gihe Imana ivugana nanjye irangwa ngo nguhaye umwana w'umuhungu numva narazinutswe gushaka numva nazinutswe kubyara ariko icyo gihe umuhanuzi abimbwiye biba ngombwa ko nsubirayo Imana igomeza imbwanga izampa umwana w'umuhungu haciyemo umwaka iramumpa maze kumubyara imbuza kujya muri wonapo nkomerezaho nyine ndabyara niko kugira abana batanu byara buri mwaka. Urimo uravuga wihuta cyane ukansiga Adeline Karame wowe wabanaga na nyoko bukwe nyoko bukwe akagukubita akankubita akanyirukana akazana n'abandi bakecuru bakansohora mu nzu bakanyirukana. Warabyaye? Nari ntwite icyo ginda ya mbere. Watewe n'umuhungu wabo? Yego. Hanyuma bikuyobeye upanga gusubira kwa mama wawe wakwirukanye watumye n'ubundi mu yandi magambo aho wahungiye bagutereye inda? Yego. Ubonye inkoni zikurembeje ati reka nisubirire kwa mama. Ugeze mu nzira ati papa wawe yapfuye. Yego. Ntabwo wakomeje ngo ujye kwa mama. Twageze nyine ubwo nabanyigera mu rugo n'ibikapu n'iki bahita bahamagara nyine baratubwira babwira mama ngo najye kureba papa mu Mutara arangije aragenda ahita ambwira ati na nabuze uwo nsiga ku rugo sigara hano nyine ndagiye sinamusobanura ko nawukanye ariko mukuru wanjye mubwira ko nawukanye ari we wo bari barateye inda ariko nyuma aza kubana n'uwo mugabo wiwe rero nyagera amubwira yuko nawukanye arambwira ati tujye gusenga mama ntago byakunda umugarukiye mu rugo uzi uburyo yatwirukanye nabi arangije tugiye gusenga nyine baratubwira ngo hari ikintu cyadukuyeho dukunda ariko njye barambwira ngo Imana impaye umwana w'umuhungu numva narazinutswe ikintu bituma umugabo nkumva nta wundi nzashaka rero
birangiye baravana mu ngumi wabo tugeze mu rwa tubwira ngo papa yapfuye baravana mu ngumi wabise yapfuye mabuke mukumerekeza nakanye na yajyaga ashaka abantu baba mama cyangwa se bo muri katse banwe inzoga bakaza bakankubita bakambwa ngo kuburana nawe tuzaburana n'intumbi yawe nareba ngasama buko araho ngasama mugaba arahari ngasanga data buko n'ubagabo bacu barahari nkabona nanuncira karurutega ndavuga ko kujya aba bantu bazanyice reka nsubire mu rugo mama zanyice n'ubundi yarambyaye ngezeyo biba ngombwa ko batubwira ko papa nyine yapfuye bansubiza mu rugo aho nari narashatse babandi nagiye munga babagore bazaga bakanuka bakanguta kangwa ngaho kuburana nanjye bazaburana n'intumbi yanjye nibo mabuko yazanye kuntabara bakiyagera mabuko arambwira ati ese ko twasize mukuru wa wiwe kuko ariwe watumye nyine mbana n'uwo mugabo wanjye kuko batashaka ko tubana ndamubwira ese ubwo arahabwirwa n'iki ahita azamuka dutuye ahantu ku muhanda arababwira ngo mama Isimba aravuze ngo umwanda we mwazaga kumutabara kandi ari mwe yagiye ahunga ubwo rero byabaye ngombwa ko nsubira mu rugo ngeze mu rugo iwanjye bazaga kugutabara byagenze bite papa yapfuye nibwo abo bagore bazaga kunkubita papa atarapfa ntaranahukana nibo nyine baje kuntabara ari mabuku bazanye wabatabaje hanyuma ndangije barangije babonye nasubiye mu rugo ndabyuka nari narahinze ahantu ibirayi mbanyuraho bari kumwe na mabukwe ntibambwira nabi mu gitondo ntibanankubita mvuye gukura ibyo birayi ndagenda mbishyira mu rugo nsanga umutware yajyanye urufunguzo njya kumureba ako kazi aho yakoreraga tuzamukanye ambwira ati reka nze ndebe ibirayi wahinze uko bimeze bambonye ndi kumwe n'umugabo mbaciye inshuro ya gatatu nyine aribwo mbaciyeho bwa gatatu ndi kumwe n'umugabo umwe abankubise urushyi rwo mu maso aribwo papa yari yarayapfuye undi ankubita inkoni nikubita hasi banjya mu nari narabyaye mfite umwana banjya mu maso banjya inzara witegereje wabonamo inkovu nyinshi z'inzara icyo gihe umugabo wanjye harareba abona bagiye kunyica afata umwe ari kuncatura inzara aramukubita amukubita inkoni yara undi yari ari kunkubita arayimwambura arayimukubita abyukaho ajya kuri polisi nanjye mbyuka njya kureba umukozi w'Imana aransengera arambwira ati humura ibyo bikuweho cyakora muramuvuza birangira gutyo nyine nge sinabona ndengera ariko Kristo agomeza kundengera nguma mu rugo gutyo niko kubyara abo bana rero buri mwaka nkajya mbyara ngira abana batanu ari ibintu ntari kumva neza mama Isimbe bagukubitaga umugabo wawe araho bankubitaga umugabo araho na data wuka hari na mabukwa hari no kunuka bandukaga bahari kuko twari dufite restaurant mu rugo babaga bicaye baje kurya bakaza nyine ngo baje kurya babona rero mpingutse cyangwa n'abamari bagaterura ikiganiro bagatangira bakanuka ngo umukobwa wifunze umuhungu wacu ngo umukobwa utarize umukobwa utagira amafaranga nyine bakambwira ibintu byinshi by'ibikomere bibabaza umutima wanjye ariko nkagomeza gusenga Imana Imana ibana nanjye kintu cyangomeje icyo gihe sinari nkijijwe ariko najyaga njyana na mukuru wanjye mu masengesho y'abana maze gushaka mbonye urwo rugamba rero rukomeye nibuka ko hari Imana y'abarokore itabara ndagenda njya gusenga ahantu bita kwa Siriya cye ndasenga mpageze numva baravuga ibintu bibyoshye bavuga ukuntu Imana igira neza ndabyibuka nkihagera kuko sinari nzi ko haba abantu bakodeshe kuko iwacu babaga mu mazu yabo nibwo bwa mbere nari mbonye umuntu ukodesha rero nsaba Imana inzu narayibwira ngo niyo wamvana mu bukode ukampa inzu y'icyumba na salo nta kintu byaba bintwaye ngeze aho ku mukozi w'Imana arambwira ati ntugasaba Imana ibintu bike Imana igira ibifatika jya usaba Imana inzu nini kandi Imana izayiguha rero ntangira gutyo nsenga numva Imana ivuga numva Imana ikiza indwara numva Imana itabara ndabyukana narabyaye uwo mwana wanjye w'umukobwa wa mbere baramuterura data kuko aramuterura akimara kuvuka aravuga ngo yitwa ugira ibanga Korodina tugomeje gusenga Imana yatubwira ngo ni amazina y'ibitambo bamutanzeho
Imana ituma abahanuzi barabitubwira mu gihe umuhanuzi ari kubimbwira amabuke kuko twasenganaga ahita avuga ngo none se kuri umugabo wanjye wamwise ayo mazina murabona yatanga wo umwana w'igitambo icyo gihe nyine Imana ibishuye barabivugaho cyane Imana ibivugaho abarokore nabo babigiramo intambara ariko nkibya nkitwite naje kubyara byaye mbanjije uwo mwana w'umukobwa kumugabo wanjye ari imfura y'iwabo baravuga ngo ntibabanze abakobwa baramwanga banga kumwandikisha baratubwira ngo nukwishyura amafaranga buri kwezi ngo baramwanze baramwanze ngo ntibabanze abakobwa ubwo si uwabo ngo mu muryango wabo ntibajya babanza abana igitsina kobwa yego kuko n'umugabo wanjye ari imfura y'iwabo yego bamaze kumwanga rero icyo gihe ntibagira ikintu najya mbabwiye se nzabyara umwana mufate mu kibaka mbwa ngo ntago bagurira umwana batarabona umwana rero amaze kuvuka hari imyenda nyine nari naragiye nteganya bari mu mwambika n'iyindi mugura n'ibigoma bimwe na bimwe mufatamo ari byo papa yari yarampaye nyine atarapfa akajyamo amafaranga akambwira ati mwana wanjye iza uzayifashishe nkagenda nkaguramo ikigoma nkaguramo agasarubeti gutyo rero namaze kubyara babonye uwo mwana ngo kujya batamugura baravuga ntibabanze abakobwa bavuze ko batabanze abakobwa ariko ngirirwa umugisha umwana avuka asa na papa we cyane n'ubu niwe basa njye nta sura yanjye na mbafite hanyuma umwana banga kumwandikisha agera nko mu myaka 7 gutyo nkoranjya kumwandikisha bikanga bigeza haza ngo umwaka w'imbabazi nyine baravuga ngo nimusezerana bazamwandika nta mafaranga babaciye dusezerana mu mbabazi umwana bahita banamwandika noneho muri ubwo buzima rero nibwo nabonye ibintu bindenze mbona uwo muryango n'ubundi ntunkunda mbona sinzi iherezo ryabyo ndagenda nigira iwacu ngeze iwacu papa yitapfa ubwo rero maze kugaruka nibwo abo bagore bankubise bamaze kunkubita bakajya banyurira ngo mbese ubwo ni igitenge bakuguriyemo ko umugabo yatuvuje nyine bambwira ibintu byinshi ngira ngo ngusubize inyuma gatoya wihangane urumva umaze mama wawe yagiye mu Mutara gushyingura umugabo yaragiye baramumuharamuzana yes baramumuhaye aramuzana amuzana imuhanga yego murugo ni muhanga ngira ngo ntibari wanabivuze ariko ndabivuze ku kivumu kuko twari twabanje kuganiraho ukambwira mboneraho no kubwira abakunzi bacu badukurikirana ntabwo dushobora gukora kwemera gushyira inkuru hanze cyangwa se ibintu hanze tutabanje kuganira na nyirubwite kugira ngo mu byukuri tubanze twumve ibikwiriye n'ibidakwiriye usibye nibyo kandi hari nibyo tudashobora kubagezaho mwebwe mudukurikirana bitewe nuko twumvise ahari nta mumaro cyangwa se byagira icyo bihungabanya mu bugingo bwanyu iyo mpamvu rero tuba tugenda dusubiza umuntu inyuma rimwe na rimwe cyangwa se mukumva nk'uko nguko mvuze ibya muhanga nubwo atigeze abivuga nuko mba nabanje kumubaza nyine tukaganira kugira ngo tubagezeho ibintu tubona ko byizewe kuko nyine namwe ubwanyu murabizi ko mwamaze kwanga ivuga butumwa abatanga buhamya n'abahanuzi n'abandi kubera ko nyine mwamaze kubona ko babatuburira cyane rero twebwe tugenda tubyirinda kugira ngo nyine mudakomeza guhabwa ibituburano mama Simbi rero nari ngusubije inyuma ako kari agaciyemo urumva baramuzanye so papa muramushyingura yego none se ntabwo numvise wayise unyaruka uravuga uti naje gusubirayo ati nanone barongera barankubita ese ni umugabo waje kukugarura ko mu kugenda wavuze yuko nyoko bukwe wahukanya ari we waguherekeje noneho kugira ngo uve kwa mama byagenze bite none se mama niwe wongiye kukwirukana aho hantu hadusobanurira gatoya oya naga ye mama anyirukanye baje gutabara nyine mabuka aza gutabara nabo bagore bajyaga abantu kabakana nkubita bafatanyije na mabukwe
hanyuma n'umugabo nyine nawaza gutabara ko bari bavuze ko batashyingura papa umukwe wabadahari yego rero biba ngombwa ko umuryango cyangwa se abantu bamuganiriza baramubaza ati niki cyari cyatumye umugore wawe yakana ko nari na urumva nari nabibwiye mukuru wanjye aho mama ze nawe arabimuganiriza aramubwira ati nubwo wawe nyaderinaza yari yahukanye yego hanyuma rero baravuga ngo nta mugumi wabo ise yapfuye ngo yihagumye ngo ugugumayo burundu biba ngombwa rero ko ntahana n'umugabo tugera mu rugo rwije abo bagore ntibambona ko twari duturanye bambonye mu gitondo nibwo rero nabaciyeho bari kumwe na mabukwe mu gitondo njya kwikurira ibirayi ngarutse nsana bwo baracyahagaze ahandi mbanyuraho nabwo ntibankubita ngarutse bwa gatatu mvuye kureba umutware ngo amurufunguzo nibwo bankubise ndi kumwe n'umugabo yego umugabo wanye rero bagiye kunyica kuko bari bamuganirije nawe yambura umuntu inkoni yari ari kunkubita n'undi ayikubita undi wari uri kundi inzara amva hejuru yego yego ya hanyuma aho ngaho ndasobanukiwe ndashaka kukwemerera rero nubundi ugakomeza ukatuganiriza urugendo rw'ubuhamya bwawe birumvikana aho ni mu muryango ni mu kubyara ariko wavuze uti naje gukomereza urugendo rwo kubyara kugera ku rwego mbyaye abana batanu bose mbabyarira mwa data bukwe komerezaho ya ubwo nyine imana urumva yari yambwiye yuko impaye umwana w'umuhungu imumbwira imbwira ko na papa yapfuye kuko yamwe bari ikintu kigukuweho ngira ngo ni urugamba ariko nza gusobanukirwa yuko ari papa rugiye gupfa kuko imana yaratubwiye ni ikintu dukunda cyane hanyuma nageze mu rugo imana igomeza ituma abahanuzi yuko izampa umwana w'umuhungu uwo mwana w'umuhungu naje kumubyara bamukeneye bamushaka bamwishimiye kuko nagiye ikanyarira gusenga nsangayo umuntu w'Imana nsangayo arambwira ati akira amafaranga 2500 ntuyafate nka 2500 ahubwo yafate nk'ibyangombwa by'umwana Imana igiye kugwa iciye mu mugabo wawe uterigeza guha iby'umwana wa mbere umuntu uzabimanurira gutyo ngizera uko ngeze mu rugo umutware arambaza ati ariko ukeneye nk'ibintu bya kambi ku mwana se cyangwa bya kita ku mwana yavutse ni biki ndamubwira nyine ndabimusobanura byose turagenda tujya mu isoko imuhanga angurira ibyangombwa by'umwana ntekereza uwo mwana kuko yavutse bamukeneye banamushaka ibyangombwa arabinguriye ni nabyo mperuka kuva icyo gihe ubundi naherukaga igitenge cye nkishakana nawe nkibana nawe nongera kubona ikindi gitenge mfite umwana amaze kuvuka wa mbere umwambaro we nzi na bugingo n'ubu niyo myenda y'umwana yanguriye abandi bose nta n'umwe yigeze agurira umwenda cyangwa mutangire mituweli ariko muri izo nzira zose nagiye mbona ukuboko kwiza kw'Imana ubaye urimo utangira wavuze uti mfite abana batanu n'umutware yego ariko nkurikije aho ugeze nonaha byahita byumvikanisha ko byaje kurangira umugabo mubanye nabi kuko niba yaritaye ku mwana wa mbere w'umuhungu wa kabiri w'umuhungu wa mbere ntanamwiteho atabandi bose ntigeze anabitaho gihe iki ngiki uyu mugabo se muri kumwe ya ntago turi kumwe ya yaje kugomeza mbwira arambwira ati ntago mama gushaka na bugingo n'ubu nanjye najya njya gusenga Imana ikambwira ko batanshaka ariko ndavuga nuko biri kose nzagomeza nsenga Imana Imana izanyubakira gomeza kunamba ku Mana no kumusengera no kumwerera imbuto kuko abantu b'imuhanga barabizi neza mu rugo twarasengaga namweraga imbuto nakoraga buri kimwe cyose nkamwitaho uko nshoboye ariko birangira nyine agiye ashaka undi mugore wo mu Bugesera yego komeza tuganirize ya ubwo rero nyuma yaho y'uwo mwana wa kabiri bitayeho bishimiye na ariko mbere gato nkibyara umwana wa mbere bahamagaye mahuka ngazana imyenda y'umwana ahita abaza ngo abaza muganga ngabyaye iki
atavuga ngo abyaye umukobwa atavuga ngo reka nago tubanza abakobwa mbonye bigenze uko ngeze aba avuze iryo jambo ngeze no mu rugo kubera ko nari narahangayitse ntwite uwo mwana gukubitwa kwangwa kutagira uwo mbwira akababaro kanjye ndangije ndananuka cyane mbyara umwana w'ibiro 2500 kari gato cyane ariko ari akana keza nkumva nakereka buri wese nkumva ni ibintu byiza ariko bukeye umumama umwe avamo nkajya mbona abamama baranyitaza umumama umwe avamo arambwira ati rero mama isimbi ntuzongeye kugira umugore usuza ntuzongeye kugira umugore wegera cyangwa nk'umwana wawe ndamubaza se kubera iki ahita ambwira ngo nyoko kuko yaratubwiye ngo umwana warwaye imitsi arwaye indwara z'abana atazatwanduza ndangije ndababara cyane ngira agahinda kenshi numva birandenze ariko nza kwegera umuntu ndamubaza ntese ko umwana wanjye arwaye wamenyera arwaye ibiki kuko yarazi ubuhamya bwanjye arambwira ati hoya nta kintu no mwana arwaye genda umwonse umwiteho nk'umubyeyi azakura umwana nagiye mwitaho uko nshoboye nkamuhibere ndabyuka ku munsi wa mbere mubyara nabuze ikintu cyo kunywa nkaranga isukari ndayinywa nyinyweye nonyeje umwana ahita arwara ubwangati ariko Imana igomeza ibana nanjye iramurinda umwana yagize amezi ane rero aritera arabyibuha amera neza mbona umwana arakuze nta hantu umuvujije Imana ingirira neza ariko hagati aho muri urwo rugendo ndabyuka nigeze gusiga umwana njya kuvoma mba mu nzu ifite akabaraza ku muryango umwana ararira ndi kwiba arize mabuka araza kuko urumva kenshi yahabaga ari hafi yo mu rugo cyangwa hafi yanjye ahita acukura inzu acisha umwana munsi y'urugi ngo kujya yerekane nyine yuko ntitaye ku mwana cyangwa ntitaye ku rugo ntazi kwita ku rugo hanyuma icyo gihe abantu baramugatira urafata inzu y'ubupangayi ukayicukura ko aho yari ari kwiriba hitegeye twamurebaga kubera icyo utamuhamagaye ngo hoya unagira ngo nyine ngo mwereke yuko nge nta mikino mfite umwana mucisha munsi y'urugi turongera turahakoresha birarangira nyuma yaho nabwo umwana agize nk'umwaka n'igice mabuka aza kunkubita ankubise bibi bintu bikomeye ndangije icyo gihe ndamuhunze nsanga umugabo wanjye ku kazi mugeze ku kazi aho dutahe turi kumwe n'umugabo wanjye n'umugabo wacu duhurira mu muhanda turatahana tubivugaho mabuka abonye nzanye na n'umugabo wacu ndetse n'umugabo wanjye narije mbagenda hagati kubera ubwoba aba arabasimbutse arabasunitse ahita afata umunwa wanjye agiye kuwutanyura ngo ubwo wanteranyije n'abahungu banjye ngo reka nguhicyasha ngo abantu bose bazamenye yuko wanteranyije n'abana banjye icyo gihe umugabo mbona ntavuze nyoko bukwe ni umukaratika sinzi ariko agira imbaraga nyinshi abantu bimuhanga niba muzi n'ibyajya nkorera barabizi cyane hanyuma mabwe aramfata ajye kunanyura umunwa umugabo ntiyavuga kuko natinyaga kuba nagira ikintu na kimwe nkora ngo ntarwana na mabukwe umugabo wacu ahita azanye nahita amusunika mwigizayo icyo gihe umugabo wawe arebera umugabo areba hanyuma icyo gihe tugeze mu rugo twinjiye mu rugo dusanga amabukwe yacukuye idirishya rivanamo ajya mu nzu akuramo ibintu by'ingenzi arabitwara umugabo wanjye yaramutinyaga rero kugira ikintu amubaza abibonye uko tubibwira abayobozi baratubwira ngo nitwimuke mu rugo rwa mabukwe nyine aho yabaga tujya gukodesha ahandi tuhageze tuhakodesheje ahita abwira abadamu baho twari duturanye ababwira uburyo ndi umwana mubi ababwira uburyo namwifungiye umuhungu ababwira iki kuko abantu bari babizi ko nabaga iwe arangije rero abo bagore ndabyibuka nagiye kwandikisha uwo mwana bari baranze kwandikisha ngeze mu rugo mfite ubuhamya bwinshi cyane ariko Imana ishimwe ko yabanye nanjye hanyuma ngeze mu rugo nsanga abo bagore bicaye mu rugo barateranye bari kurya amasombe bakuye iwabo n'iki ngeze mu rugo uwo mugore ahita asohoka
adanze takuramo igitenge asigara yambaye umwenda w'imbere ahita amfata mu izosi ati wananiye na nyoko bukwe natwe urazi tureba nawe ngo ko twaje kuriri watuzavanye ibiryo iwacu arankubita icyo gihe nabwo anciraho imyenda bibi bintu bikomeye haza abayobozi baje babwira umugabo wanjye baramuganiza kuko bari bamuzi ko nyine atabyitaho ngo yatinyaga mama wiwe cyane n'ubu kandi aramutinya cyamubwiye n'icyakora hanyuma icyo gihe ntibajya ikintu babikoraho baganiza umugabo aramubwira ati wite ku mugore wawe uve mu bintu byinshi wowe wite ku rugo ibyo birarangira aho naho turahimuka tujya ahandi hantu hepfo yaho gato nyirinzu rero nawe araza ati impinzu yanjye ariko umumama umwe twari duturanye ari nawe ushinzwe izo nzu aravuga ati umugabo yaramunaniye televiziyo aratwara amamatera aratwara igikoresho cyose agezeho aragitwara tubwo se uramusohorana na turiya twana n'iriyanda twite ajye hehe nyirinzu aragaruka arambwira ati mva rero mama ubu uyibayemo ninyikenera nzakubwira inzu tuyibamo tumaze kuyibamo nyuma yaho yongeye kuyikenera arambwira nshaka indi nzu njya hari nyabisinde muri rompuwe ari naho umugabo yankuye anzana hano i Kigali arangije umugabo nyuma yaho yaje kugaruka twarimukiye muri inyabisinde muri rompuwe abonye twarimutse aragaruka aribwo yazanaga n'umugabo wacu umugabo wacu akajya avuga ati dore watwaye matora afite indi watwaye televiziyo afite indi ubwo byanga bikunda afite aho abikura ariko bakibikora babikoze babimishe barabyigamba babyigambye rero abantu bari banzi biba ngombwa yuko babwira irondo naryo rihamagara abayobozi ku karere ngiye kubona mbona abayobozi nandi ndabyuka nari mvuye gufatisha filime ngo abana barebe nje nsanga umugabo yicaye muri salo na mugabo wacu na aho hantu hagende gakeya bari baje bavuye hehe kuri rwa rugo rundi umugabo yagiyemo yaraje avuye kuri rwa rugo rundi umugabo yagiyemo arangije rero n'umugabo wacu urumva babonaga iyo babonaga ngize ikintu ngeraho ndabyibuka nigeze kujya gusenga igahogo hariya kuri stade abantu babikoze sinabavuga mu mazina Imana ishura yuko nkennye matora kuko umugabo yayitwaye ndabyibuka barangije Imana ikibihishura buriya harimo abantu bazi gukorera nkunda kwigisha nkavuga ngo Imana ibitse umuntu mu bantu kubera iki abantu ushobora kuba uri kumwe n'abantu benshi ariko abo bantu bakumva n'ikibazo kumva nta kintu kivuze ariko umuntu umwe Imana yamukoraho ugasanga imukoresheje iby'ubutwari niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo Imana ibitse umuntu mu bantu abo bamama rero dutashye barambwira ati sigara gatoya ngira ngo ni ibindi bintu cyangwa umuntu bagiye kuzana ngo nsengere birangije bahita bambwira ati reka tugende gake tuguherekeze kumbi baciye ku isoko banguriye matora nini cyane bangura kuvurori bangura amashuka babipakiza igare bamaze kubinshyikiriza bambwa ngo ibintu ni ibyawe ndabyuka narabibonye birandenga mu muhanda ariko nibuka ko ndi umunyamasengesho ndifata ngeze igihe umugabo yari yaratwaye ubwo buriri n'ibindi byose waryamagaye nari narifashije tumatora tw'abana ariko ndaraho yego hanyuma iyo matera bakuguriye abo bantu bakoreshejwe n'Imana niyo waziraga yego ndangije nyuma yaho kubera rumba abana bakundaga televiziyo n'iki abantu bari babizi Imana iza gukoresha undi muntu nawe angurira televiziyo umugabo wacu ayibonye ko kenshi iyo birukanaga abana ku ishuri cyangwa se bakarwa nkajya mu bitaro niwe wasigaraga areba abana kuko mabukwe we yari yarimutse yaragiye ahantu bita hafi no kukiwe ku rugomero hanyuma umugabo wacu rero urumva twari duturanye yarashatse atuye aho hafi niwe wakurikiranaga abantu uko yazaga ntahari niko yarebaga akabona izo matora akabona iyo televiziyo yabibona nyine akagira ngo n'abagabo babima reka ariko tubyita ko niko yabitekerezaga ariko birangira icyo gihe
uwo muntu cyangwa se uwo mugabo wacu agize icyari kandi narabihawe nabo bantu akavuga ati televiziyo matera bifite ahantu byavuye nyoko bukwe yagiye kugendaho kubera nyine ngo wamwifungiye umwana uyu sinzi niba ari murumuna w'umugabo wawe cyangwa ari mukuru w'umugabo wawe wakomeje kutubwira ukomeza uvuga uti umugabo wacu ushobora gukomeza gukoresha ikinyarwanda ngo umugabo wacu abantu nta gusobanuza ntibamenye icyo uri muravuga ni mukuru w'umugabo wawe ni murumuna w'umugabo wawe ese ko nyoko buko yakuzizaga nyine iby'ubunyirabukwe n'ubukazana nk'uyu mugabo we yakuzizaga iki umugabo wacu uri kuvuga ngo ni umugabo wanyu niba ari umugabo wa murumuna wawe cyangwa niba ari umugabo wa mukuru wawe niba ari murumuna w'umugabo wawe sinzi uwo ari we yakuzizaga iki uyu muntu nagomeje kuvugaho ko ari umugabo wacu ni murumuna w'umugabo wanjye yego hanyuma rero ashobora kuba yari yaragucungishijwe wenda mukuru we ari we mugabo wawe yaramubwiye tuzajya undebera buri kimwe cyose kiba birashoboka ntabwo mbizi gusa nuko nisanze ari uko bimeze nyine uti rero mu gihe bari baje bahamagaye irondo kuki barinze guhamagara inzego z'ubuyobozi uyu mugabo baba bari bamenye amakuru wenda yuko hari ikibi bashaka kugukora urumva ni abantu banywa inzoga bafite ibintu nyine banywa runaka yego bituma batagira simbizi ko nabivuga ariko banywa inzoga yego ubwo rero babyigambye biba ngombwa yuko irondo ribimenya nkihinguka mvuye ku bigambye biki bigambye nyine yuko bari bunshyire mu rugo bakansomera cyangwa se bakagira ikindi kintu runaka bakora rero irondo nkihinguka rirambwira ati kuko urumva twari dutuye kuri kaburimbo irondo ryabagarira amwe ati umugabo yaje arimo hariya n'umugabo wanyu ariko simbizi nyine nanjye numva mbyibajijeho si umugabo waje atampamagaye byagenze gute mbyibazaho ninjira mu nzu numvisha ibyo bavuga ndagaruka gatoya irondo rirambwira ati genda wumve ibyo barimo natwe turabizi ko yari yaragutaye uze utubwire ngeze mu rugo nsanga umugabo wacu nyira ari kumwereka ngo reba iyi televiziyo reba ino matora ibi byose ntiwamenya ngo abikura he ati ubwo rero numva nyine ni ibintu byinshi bari kuvuga ndagaruka mbwira umunyerondo nawe yari hinjiye ari aho hafi ari kubyumva bahita bahamagara ku karere abayovisimeya n'abandi bayobozi ntazi amazina barazana na daso baraza nyine nabo binjira mu nzu imodoka ziparika ku muhanda babaza umugabo wanjye baramubaza tese ni ibiki byabaye aha ni ibiki nyine basaba umugabo wacu arimo arabisobanura cyane arangije babaza umugabo wanjye ati ariko uyu ni muntu ki uri gusobanura iby'urugo rwawe kandi uhari aramubwira ati ni murumuna wanjye baramubaza tese wamucungishije uru rugo umugabo wacu umugabo wanjye aramubwira ati hoya ati ntago nari umucungishije atari kurumva ni murumuna wanjye aba agomba kumbwira buri kimwe cyose yabonye ndangije bamaze kuvuga nanjye nyine bampa ijambo ndavuga ni njyewe uyu mugabo wanjye yaragiye aradusiga byose ndabisobanura uko byagiye bigenda n'inzira byaciyemo n'amakeredi yadusigiye agera muri atatu no mu matsinda ndaguzamo n'inshuti zanjye byose ndabivuga maze kubivuga umugabo yiregura avuga ngo igituma ibyo byose ngo wenda kuri keredi yanga kuvugaho ibintu byinshi ariko arabanga igituma visi meya aramubaza ati ese uru rugo uraruhahira ati hoye ese utangira abana mituweli ati hoya kuko ku karere bageze igihe ku murenge bakajya banangira mituweli igihe nayibuze kubera kurwaza abana bato buriya bajya barwaragurika n'undi mvura iza sehashika nyine akaba igihe nabuze amafaranga nkajya ku murenge nkabivuga bakanangira mituweli y'abantu barindwi
kuko mba mu kiciro cya gatatu hanyuma arangije aramubaza ati se kuki udatanga mituweli akaba ari twe bayobozi twikorera ibibazo byawe aravuga ati gituma ntayitanga gituma nishyura inzu no mugore igituma ntamuhahira naramubwiye ngo tujyane Kigali niho nkorera arabyanga naba barambaza ati se wanze koko kujyayo ndavuga ati hoya ntago nigeze mbyanga bisime aravuga ati rero mugaba mwarasezeranye avuze ko akodesha inzu akoreramo Kigali n'indabamo atakodesha n'imuhanga ngo bikunde kubera ko byamusaba imibare miremire none manuka usanga umugabo wawe Kigali ubwo nyine baratuganiriza birukana uwo mugabo wacu ubundi batugira inama umugabo aravuga ati ntange nta kibazo mba mfitanye n'umugore wanjye turetse umuryango umwanga cyangwa se unteranya nawe ati ubundi nta kibazo mfitanye nawe ubwo baratuganiriza bamaze kutuganiriza baratubwira ati rero sanga umugabo wa Kigali umugabo arambwira ati noneho shaka amafaranga y'imodoka nanjye nzashaka ay'inzu y'umuryango nyine kuko yari afite umuryango hanyuma uze tubane shaka amafaranga y'imodoka itwimura turangije turaza tuza hano Kinyinya niho yari yatubwiye ko yabonye inzu ni naho yakoreraga tuhageze tuhamaze icyumweru n'igice nyirinza arambwira ati rero ati nkeneye amafaranga yanjye ndamubwira nti sa yaya ati umugabo yatwishyuye ibyumweru bibiri atubwira ko ayandi ari wowe uzayaduha numva ndikanze kuko I Kigali nta bantu nari mpazi mbese nabonaga ari ubundi buzima ninjiyemo ariko narizeye Imana ko izabana nanjye hanyuma ndangije ubwo umugabo yahise ambwira ati nari nzi yuko nzamwishyura bigenda azane nyine ibibazo byinshi ndamwihorera nguma gusenga Imana ubwo ako kanya bateruye televiziyo ateruye ibikoresho byo mu nzu bimwe na bimwe arambwira ngo agiye kubigurisha ngo yishyure inzu arangije nayo ntiyayishyura muri iyo minsi nyiri muri ibyo umwana nawe mbere yuko ayiterura yitwara umwana acomeka afatisha imbabura ayitereka ku kabaraza kasima kari kuri icyo kigega ajya muri televiziyo uko umuyaga uhuha kigega kirayenga ajeje kureba abonye cyayenze akoramo hahita hatoboka hatobotse nyirinzu urumva ni ikibazo cyari kiyongereye ku bindi bibazo arambwiye ati rero muzakiriha nta bindi n'abayobozi baje baravuga ati ni ukukiriha mu gihe ndi gusenga Imana mbaza Imana ibintu bimbayeho umwana waho w'umuhungu niba sinzi ntabwo nigeze mbikurikirana ariko nabonaga ari umwana waho mu rugo abarafashwe araremba cyane ibintu bigera kure ariko muri iyo minsi nkihagera mama waho yari atwite dusenga Imana Imana imuha urubyaro mu gihe ari kukiriri rero nibwo umuhungu we yagagaye umuhungu wahabaga yagagaye agagaye azana urufuzi arapfa ararangiza amaze kurangiza nkunda gufashwa n'ijambo buriya ijambo niryo ritubesha ijambo ry'Imana niryo ritwubaka rira jambo riri muri Zaburi ya 21 Zaburi ya 20 umurongo waho wa mbere ndaryibuka naryo narisengeyemo Imana izuru uwo mwana w'umuhungu nsanga yagagaye yazanye urufuzi ndisengeramo ndangije ndabatuza amaze kubatuza ndaje ndasenga uwo muhungu agira gute arakira bamuzima bura rero nta wamenye ubutabazi bwacu aho buzaca nkimara gusengera uwo muhungu nyirinzu yarambwiye ati rero waransengeye ndabyara aransengera hari deni nari mfite ririshyurwa ati uransengeye n'uyu mwana w'umuhungu warudupfiriye harakize ati rero ntago namenye byakubaye ko umugabo yaguhemukiye none ntago waguma muri inzu nanjye niyintunze shaka indi nzu wigendere n'amafaranga uyihorere n'ikigega nzakikoreshereza ndashima Imana icyo gihe yankuye muri icyo kintu numvaga ari ibintu bikomeye nafite igisubizo nkumva nabiburi igisobanuro ariko kuboko kwiza kw'Imana kurahantambutsa rero nkomeza hara nkigera I Kigali hari abantu baje gusenga umugabo wanjye yari arabwiye ko afite umugore w'umunyamasengesho ibumvishe ngo naje baje kundeba bahageze dusenga Imana Imana ibana natwe imaze kubana natwe dufata ko tuzaduhura buri cyumweru tugasenga noneho muri ibyo bintu naciyemo nyirinzu adusezereye baje gusenga basanga hari icyo kibazo cy'uko nyirinzu yadusezereye mu mama umwe avamo
niyo mpamvu nakomeje kuvuga ngo Imana ibitse umuntu mu bantu. Arambwira ati rero ngiye kwishyurira inzu kwezi kumwe, wenda ukundi kwezi uzaba wabonye ubundi buryo wiyishyurire. Anyishyurira inzu, twimukira hano kanza yirikami, hanyuma turahaba. Imana nyine igomeza ibana natwe iratwishyurira muri iyo icyo gihe. N'ubundi yari yarongeye arabata umugabo. We yagiye avuga ngo agiye kugurisha televiziyo ngo agurisha ibikoresho bimwe na bimwe abone amafaranga yishyura iyo nzu, yavuga ko yishyuye atarayishyuye. Yego. Niko guhita agenda rero duta aho hantu, ubuzima buraducanga, ariko uwo muntu atwishyurira inzu. Ubundi Imana ikoresha n'umuntu nawe aradufasha tuva muri ubwo buzima. Abana ati ubuzima buraducanga nyuma yuko umugabo anjugunyanye n'abana, birumvikana nk'umuntu warubazanye muri Kigali, Kigali utahazi, agutanya abana. Aba bana ko numva bitari byoroshye. Niba wenda ubukode waragiye ubona abagufasha kugira ngo ikiganiro kizabe, wenda abantu bazagikunde cyangwa se bizaborohere kucyumva, reka tuzongere kandi cyangwa se reka tuze kugikoramo ibice bibiri, kuko inyuma ndabizi usigaje ibindi bintu byinshi. Ariko mu rwego rwo kugira ngo abantu batazarambirwa kuba babyumva, reka iki ngiki tube tugishoreje aha ngaha, hanyuma utwemerere tuzakorana ikindi gice cya kabiri cy'ubu buhamya. Aricyo byabitwaye? Nta kintu bitwaye. Reka noneho nkwemerere, kuko ndabizi ko inyuma hari byinshi, reka nkwemerere utambutse nimero zawe za telefone, ku buryo hari umuntu wiyumvishemo kuba yagutera inkunga, aramutse yiyumvishemo kuba yagufasha rwose, yakugurira ibirayi by'abana, ku buryo habaye hari uwiyumvishemo kuba yagushyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu gice cya kabiri ndashaka yuko uzanatubwira, wakomeje kuvuga ku bintu byo gusenga, gusengera abantu, hanyuma ndaceceka sinagira icyo mbikubaza, ariko mu gice cya kabiri ibintu nzabikubazaho cyane, tumenye se nawe waba uri muri ba bandi b'abahanuzi, hanyuma ibyo byose uzabitubwira. Karibu rero cyane, tambutsa nimero zawe za telefone, numara kuzitambutsa unadusengere, urazivuga kabiri witonze, hanyuma ku buryo abantu bazabasha kuzumva neza, hanyuma nurangiza udusengere isengesho rigufi, noneho tuzasubire ubutaha. Karibu. 0 7 0 7 9 42 42 42 nanone 42 96 96 3 uburyo tuzivuze neza cyane. Karibu dusengere mu izina rya Kristo Yesu. Mana mu izina rya Yesu, izina rifite imbaraga n'ubutware, izina ritabara, izina rihindura amateka, izina rituma impumyi zireba, izina rituma ibimuga bigenda, izina rituma abantu babyara, izina ryubaka ingo, izina rihindura amateka, izina ritanga akazi, izina rikura ku cyavu. Turagushimye, turaguhimbaje kubera kandi ugakiranuka, uri Data twese mwiza, wambaye icyubahiro ndetse no gukomera, nandi gutanga ubuhamya bw'ibyo wankoreye. Nyiringaya Imana, reka abantu bari ubwumve. Nyiringaya Imana, bugira aho bubakura, bugire n'aho bubashyitsa, bububake, ubahe inkomezi kandi uzabarengere muri byose, ubahe ubwenge bwo kuba mu buzima bwa buri munsi mu izina rya Yesu kandi rifite imbaraga n'umutware. Ubashyigikire muri byose kandi bagusenga ujye ubumva, nibaguhamagara ubitabe. Gabanya abarimbuka mwami mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'isi yose, wongera abakizwa mu izina rya Yesu. Gakiza kawe kabe kuri buri umwe wese, neza y'Imana. Niga
ganze niko nsengeye mwami imana n'uyu mwene data wamfashije gutambutsa iki kiganiro umuhe umugisha mwitamure kandi umwiyereke ajya abonera abandi baburiye umwagura imbago nko azaguriya besi bimenyekane kari wowe mana urakoze kumva gusenga ujya wimura imisozi itari yabimenya ugira imisozi wimura imbere ye mu izina rya Yesu amen.